even told you that. In recent months, the United Nations, but also the United States, France, the European Union have accused Rwanda not only of supporting the M23 group, but of being directly military involved in the DRC. There's just a new report from the group of experts at the UN that says you're more and more present in DRC, the Rwandan armed forces. Well, is this the case? Because you've never accepted this, but clearly we're seeing them accuse you much more directly than previously. Why would Rwanda be in Congo? That question needs to be asked, or supporting M23 needs to be asked by anyone who wants to understand the problem and even later on deal with it. Because you have to understand what is M23, how did they come about? Rwanda did not create M23. They were created by the international community is saying. Creating M23? No, they are saying, I don't think I have heard them say that we are the ones who created them. All they have said is that we are supporting them. And for me, the question is, we are supporting an entity that exists. Why? First of all, if it exists, why don't we look at the root cause of this problem? So the international community can also, I mean, just because it is international community, you don't accept everything they say or they question. You just have to go by facts. And this is what we keep raising with them. How do they explain that we have refugees, 100,000 people persecuted in eastern Congo because of their identity? And now they want to turn them into Rwandan citizens when they are Congolese? And everybody is talking about these accusations? I understand what you're saying, but can you answer that question? Are Rwandan military forces present in the DRC for whatever reason? Can you answer my question as well? I'm not obliged to answer your question if you are not ready to answer my question. And this is what I tell the Western countries and others who raise these matters out of context. So you want to turn everything, a very complicated situation and a big problem, into a narrow thing of just accusing Rwanda of presence. Repression inside Rwanda, outside Rwanda, against those who oppose you. We don't obviously have time to cover everything. I want to touch upon the case of an investigative reporter, John Twali, who died in January 23, officially from a motorbike accident, according to the reports. Where? In Rwanda? In Rwanda, yes. Mm-hmm. According to the reports, there's a suspicion that he was actually eliminated because of his work, his investigative work, because of his opposition. What do you make, this is an example of those reports who are essentially saying that you're behind a repression machine and sometimes a killing machine. What they are doing is not trying to be right and correct, and they haven't even investigated what you are talking about. But it shows where they come from. It's always an attitude, it's always arrogance, it's always, when it comes, even like we are sitting here, a journalist from these countries will feel happy, you know, throwing mud at me and using me, literally insulting me. And in the end, they pass for being heroes. So you deny all those allegations? No, answer my question, because I'm not supposed to be here in front of you answering allegations. You're not the judge. I'm not being prosecuted. Radio umwe uyu munsi turi kwa gatanu tariki 21 z'ukwezi kwa gatandatu mwaka 2024. Kaba twinjiye muri studio za radio umwe nk'ibisanzwe tugaruka muri geopolitique tureba uko ibintu bihagaze mu karere k'ibiyaga bigari byumvikana tuzo no kugaruka kureba uko ibintu bihagaze mu burasirazuba bwa Congo uko ibi byose nkeka kwiyo tuvuga muri geopolitique tuba tureba ikibazo kiri hagati y'u Rwanda DFO mu burasirazuba bwa Congo hariya aho intambara z'urudaca zikomeje kugenda zigaragaza ko mu by'ukuri ya ntambara karundwa twavuze ari nayo kandi izahiri ku butegetsi bwa Paul Kagame nubwo hari abakomeza kugenda babikerensa ariko mu bo tumanye imyaka ibiri mukaba muzi uburyo twagiye tubereka uburyo iyi ntambara yagiye izamuka mu ntera
aho umuntu bita Paul Kagame yazamuye intambara nkuko mubyibuka ari muri parliament muri parlement hari yabwira abadepite ati mutagira ubwoba abana banyu barimo uravuguta umuti hariya hakurya muri Congo ati Congo ni umurambo nzajyaho ntaho nzasaba uburenganzira ariko ukabona ko ya Congo bari barakomeje kugenda bakubita uko bashaka bavogera uko bashaka cyane cyane ko General Mubarak chef d'état major we rwose yagiye na pura kivugira ati Congo iriya twimanukira na Rwanda eya tukakora akazi ubundi tukagaruka twibyina insinzi na Rwanda eya ibi byose kaba ibintu byagiye bigaragara muri cya gihe bari bazi ko ya Congo bakubitaga ariyo bazongera gukubita ariko ibintu ukabona ko byagiye bibabyarira amazi nk'ibisusa ukabona ko mu by'ukuri imyaka ibiri ishize goma babateteraga byabananiye kuyifata kandi n'utundi duce bafite mu by'ukuri ukabona ko barimo kugenda badusigamo ubuzima ariko ibi byose tukaba twagiye tuza tubivuga aho umuntu utapfa Kagame agiye kugenda agenda avuga ngo ntawe ariko mu by'ukuri igihe bamwereka ko yambuka murabizi rero ko mu minsi itatu ishize yari kuri radiyo Rwanda yongera guhakana ngo ntabwo ari muri Congo ariko byose akabivuga yapfushije y'abakoroneri muraze nk'uriya mukoroneri uwo bita Mike Nkusi Michel Nkusi baramuzi ko yahoze mu bamurindaga yahoze ari umubasirikare benda Kagame n'abandi benshi cyane bagiye bagwaweho cyane cyane ko tubizi ko mu minsi cumi n'ingahe ishize aguyeyo abasirikare benshi cyane cyane ko nyuma y'intambara zamaze amezi menshi cyane RDF M23 ishaka gufata Sake ndetse bakaza gushaka no kugira ngo barebe ko bafata Kanyabayonga noneho bahita bazamuka muri za Rubero ibi bikaba byananiranye rero Kanyabayonga nayo yaje kugaruka imera nka Sake aho ikomeje kurya abana b'Abanyarwanda ku bwinshi ko turimo turavuga mu minsi irindwi ishize aho turimo tuvuga abarenga igihumbi bamaze kugwa kuri ya rugamba rwa hariya cyane cyane ko turimo tugenda tubona ko harimo amayinite yaravuye muri Centrafrica ashobora kuba yarahuriye n'uruva gusenya muri ziriya agisi ya Kanyabayonga ibi byose akaba ari ibintu tukumira kugenda dukurikira tubona ko intambara zigenda zizamuka icyo tugaruka rero turebe ubwo Kagame yaravuye kuri RBA kuri radiyo televiziyo y'u Rwanda amaze guhakana ko ntanga bafite muri Congo akaba yahise afata rutemikirere akazamuka i Burayi aho yagiye mu Bufaransa umunsi w'ejo rero ku wa kane akaba yari mu kiganiro n'umunyamakuru wa France 24 aho yabajijwe ibibazo bikomeye cyane ibintu bidasigaye bitacyoroshye na gatoya kubera yuko nk'uko mwabibonye hari ijambo kabarebe yakoresheje twatangiye kubona ko n'abanyaburayi batangiye kurikoresha mu bibazo yabajijwe umunyamakuru ko yamubajije ati Paul Kagame ufite ingabo muri Congo yes yagiye ku cyangwa oya ntashobora gusubiza icyo kibazo ahubwo araza kubwira by'abatutsi ngo ibiki byose byandi bimuzi biba tubabwira ko umuntu Paul Kagame ari we mwanzi w'abatutsi ahubwo ashobora kuzasiga Kagame ingoma ye bizasiga ikintu bita umututsi mu karere ndetse no ku isi yose abaye ikibazo yanzwe urunuka kubera izi ntambara ziwe ubona ko umuntu bita Paul Kagame igihe cyose bamubajije iby'impfu iby'ubwicanyi nko kubera muri Congo ahita azana iby'abatutsi ngo abatutsi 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 ariko nzi kagira tukibara tuti abo batutsi muri Congo avuga bafite abaministre abo batutsi muri Congo avuga bafite abadepite abo batutsi muri Congo avuga bafite abasenateri abo batutsi muri Congo avuga bafite abajenerali n'abakoloneri bari mu nzego za Congo abo ni bo bakagombye kuba bavugira bene wabo kuko bo bari abatutsi bakomeye mu nzego za Kinshasa muri guverinoma bafite bene wabo baba muri izo za masinaye hose nefiriya muri za Sud Kivu nibo bakagombye kuba bavuga bati bene wacu baramaze ariko umuntu akavika ntarange agafata abatutsi bamwe bisambo muri bari abagogwe akagiraho akababeshya ubutunzi nk'uko mwagiye mubibona ni abantu usanga agenda akicisha inzara muri ziriya nkambi yarangiza akabafata akabahereza imbunda ati mujye imbere mwetwe gutya ariko mu by'ukuri RDF iri mu Rwanda ibyo sinaho turimo kubona ko ahubwo ibintu Kagame agumya kugenda atongera ku bwoko bw'abatutsi bizaba ikibazo umuntu bita Paul Kagame yamanze ashuka abatutsi b'i Burundi ngo nibazamuke arabasubiza ubutegetsi mu mezi atatu basaziye mahama imyaka ibaye umunani basi kuva 95 ndakeka urumva ko imyaka ibaye hafi 9 basaziye hari muri uku kuntu abarundi ba muri diaspora muri za Amerika za Canada za Amerika
bakotezaga amafaranga ngo boheze zari zitabara ngo bafate ubutegetsi. Imyaka ibaye umunani icyenda, imyaka ibaye icyenda yari abashutsi ngo abatutsi ngo b'i Burundi ngo nibaze mu Rwanda ahita basubiza amezi atatu. Imyaka ibaye icyenda none abashutsi b'i Burundi baraje baguye mu bibazo nk'uko byari byaragenze i Burundi. Bari baragiye bagabana ubutegetsi neza 50 kuri 50 mu gisirikare mu nzego zose, akagize gukira abashutsi ngo nibaze bihuta ngo ahita abasubiza igihugu mu mezi atatu. Ibyo byose byaracyeye byose biva mu mazi kakanya barira mu myotsi. Abashutsi n'abatutsi ba mbere yashutse b'i Burundi arungiye muri Congo. Muri Congo ni ubugira kane muribuka ko kugira ngo nuko batera Congo bifashishije abanyamurenge shika abanyamurenge bo tugomba kujya tubashimira kubera ko bageze bakaza no kwisobanurira izi ntambara za Paul Kagame ntibakagiye bazijyamo. Noneho umuntu wita Paul Kagame akora umuvuno wo kuzajya akoresha abanyamasisi kubera ko bo n'ibimasa abanyamasisi bo n'ibimasa abicira abana akabajyana hari bagapfa bagashira akabagarura mu nkambi hashira imyaka icumi bumaze kuzamuka kongera akabukoregisiyona bwose agatwara ni uko agenda akora. Nyuma ya FDR hakoreshejwemo bariya abanyamurenge babaje no kwisobanurira bamasunzu bakabivamo hari abanyamurenge benshi cyane babivuyemo kuko mubizi ko bari abatutsi bari abanyamurenge ba Gisaro bariya ni ba minisitiri Kinshasa nibo bagombye kuba bavugira abo bene wabo batutsi bene wabo. Ako muntu Paul Kagame akaba yafashe umwe mu batutsi akaza kugira Imana akabazana muri ziriya nkambi. Ikibazo cya Kongo cy'abantu bazamasisi ntabwo ari ikibazo kigoye cyane, ni ikibazo cya politike. Ako muntu Paul Kagame we ako kantu ka gitutsi k'abatutsi bahari azamasisi akagendera kugira ngo kamugeze urubaye. Abatutsi batuye za Ngongo turaziranye cyane, turaziranye cyane, hari anaha mutuzi abatutsi hari za Bushayi Mikoto turaziranye, abantu bari hariya hafi na za monastere turaziranye, bahabaye mu bihe byiza cyane, bari bamwangacucu aho bakomoka barahazi, hazi biriya bice byose abantu babanye neza ku misozi neza. Ariko uyu muntu bita Paul Kagame yazanye iki kintu, iki kibazo cyari ikibazo cya politike, izira mpunzi ziri mu Kongo ziri mu Rwanda ziba zaratashye kuko n'igihe zashatse gutaha barazirashe bicamo 20 30 na zingahe izindi birenge izindi zirafungwa. Bigaragara ko Kagame bari abatutsi muri za masisi hariya bo mu majyaruguru ya Kongo abafiteho nk'ingwate, abafiteho nk'igishoro, ni kapita igomba kugituma buri munsi mujyana muri Kongo kujya gucukura hariya za rubaya kujya za warika ari gushaka za zahabu. Yabonye ko imbere y'umuce bw'umunyamakuru wa France 24 yamubajije turi muri Kongo, Kongo atabatutsi witeguye kuzarwana, ati turiteguye banyarwanda. Narebye ukuntu yavuze ngo ariteguye ngo kuzarwana kuzagira gute, binyibutsa mu minsi ya nyuma ya Saddam Hussein ubwo umuntu bita Bush yagumye amubwira ati fata utwangushye ugende n'ibyo ushaka byose, undi nawe afata 60 by'abagarde republicain abashyira muri Baghdad hariya ati ngiye nzatwika umunyamerika. Byagenze gute? Ntambara twazikurikiranye live. Kagame nawe niyo circonstance arimo, ibi twongeye kubibona kuwa Kadafi wowe bagiye kumutera ati ngiye ziriya mbeba nzazitwikira mu muhanda wa Tripoli. Byagenze gute? Bamuvanye munsi y'ikiraro. Ibi nabyo murimo munayimo by'building up muri Congo, abantu bakamya kubikerenza. N'uburyo nabonye muri body language mu bita Paul Kagame nk'uko musanzwe mumuzi na arrogance yiwe, umugabo afite ubwoba uko namubonye imbere y'urya munyamakuru nta cyizere ya arrogance yiwe kwa kuvuga ngo Kongo n'umurambazi azagira gute azagira gute. Noneho hageze avuga ngo tuzirwanaho, tuzarwana nk'abagiye guhera umwuka, tuzirwanaho nk'abadafite icyo baramira. Iyi siroga bazanye yo kuba ibyihebe mwarabonye ejo bundi uriya mukoroneri Inosa Mugisha nababwira urubyiruko ngo rugomba gutinyuka rugapfira excellence, rugapfira excellence, rugapfira igihugu, rugapfira igihugu kuko ngo upfuye ngo abagiye mu ijuru. Umva ko ni muri ya nani narrative y'ibyihebe by'abajihadist, niyo narrative batangiye kwinjiramo. Bikwereke ko barimo kugenda brainwashing abana b'abanyarwanda ngo bavemo ibyihebe bumva ko bazajya gupfiramo hari kandi bamubaze abari abantu bo kugwa muri Kanyabayonga abana b'abanyarwanda barimo barazira iki? Tanemera ko bari yaza kuba umuntu umugabo kuvuga ati banyarwanda kazi ibi n'ibi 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 turakenye nta kundi twabigenza mureke tujye hariya turwane iyo ntambara.
bagapfiriye babizi baroheza abana babo bakajya kugwa hariya ibyo basabwe bagira gute bakajya mu miryango yabo bakajya kubaka za Nyarutarama banyagupfa bagomba muri ziriya ntambara bari mu mirongo y'imbere murabizi ni bande ni bene ngofero abanyarwanda abanyarwanda kazi izi ntambara za gitutsi barimo kubabwira abana bazirwana benshi ni abahutu 65% ku ijana z'abasirikare walking soldiers abasirikare bano kuva kuri basterije kumanura hasi ni abahutu nona niba 35% y'igisirikare cy'u Rwanda ari abahutu bajya kurwana izo ntambara z'abatutsi bo muri Congo gute abantu bagomba gusobanukirwa niba ashaka kujya kuvuga ngo ni intambara za gitutsi okay fine nazijyanye nazirwane ku giti cye kuko turabizi ko izo ntambara agita ngo za gitutsi aba bantu ika mbivuge mbisubiremo kandi ibi bintu twabona kugenda tubivuga tubagira ngo ni ibintu by'imikino aba batutsi b'abagogwe ba za masisi twabitangiye intambara zigitangira nibadacunguza neza Kagame afite umugambi wo kuzabamarisha reka ndebe baraguye barashize kandi intambara neza rizatangira gera mu nkambi za Kiziba hariya uzamuka ujya hariya za Gicumbu rero abapfakazi gusa n'imfubyi abasore barashize abagabo barashize bamuragwa muri ziriya ntambara yarangiza akanabihakana ninde wahaye Kagame misiyo yo gucunga abatutsi bose mu karere ari uzagaragara na bya bintu kimwe nabo bavuga ngo iki gipeti cya Museveni General Muhoozi bavugaga ngo bashaka kubaka ngo ampire himatutsi ibi bintu birakungurira aho ubwoko bw'abatutsi kandi ubwoko bw'abatutsi gusa n'abanyarwanda bose muri rusange kuko umukongomani uvuye ikinshasa cyangwa uvuye muri ekwateri baramutse batravirishije umupaka ntabwo bazamenya ngo uyu ni umutu cyangwa ni umututsi twese turi ba kanyarwanda bashobora gukuburira hamwe ibyo ntabwo bazabireba arore ko umugabo arimo kurwana intambara ze ari ziri muri nativu ngo y'abatutsi ni ndamuha imisiyo zo gucunga abatutsi ko UN ihari indi mu emisiyo zo gucunga abatutsi hakaba abantu b'ibisambo bawe bo muri ibihugu bya western cyangwa bya byo muri oxida b'ibisambo burira ku tuntu nk'utu ngutu tw'ubwoko kugira ngo bagumye guteza intambara reka twongere dukore turebe imperikwasiyo irimo aka kanya tubereke ko nababwiye ko Kagame ari umukozi w'aba imperialiste ku ijana ku ijana kandi muzabibona ariko ugashyira imbere ubwoko bw'abatutsi si ubwa mbere yababikoze reka mwibuke ko na 94/94 Kagame yatanzeho igitambo abatutsi bari imbere mu Rwanda cyane cyane ko yacometse n'interahamwe mu buntu yacometse abatekinisiye mu nterahamwe kugira ngo hitwe abatutsi bashoboka ibi ngibi hari ibihamya ko n'abariya ba jenerali Gasana Rurayi bari babirimo aho bita ba kapiteni Kiyago bari babirimo kandi koko nk'uko Kitito Rutayimana yabivuze ati muri buri segiteri twafitemo 5/5 mu ntambwe nyinshi cyane mwabonaga muri Kigali bari abantu batazi niyo bavuye aho banaga benshi abantu ngo bwicanye n'ibiki byose mubibuka neza mu itangazo rya interahamwe bandikira perezida wazo hafi aho ngaho 93 ishira ryavugaga riti biragaragara ko hari abantu batwinjiriye mu nterahamwe bakora ibikorwa bigaragara ko bari ku mugambi wundi yo gusebya interahamwe zacu kandi koko inyuma byaje kugaragara hari abasiri tekinisiye benshi banyamwe batema abantu FPR imaze gufata ubutegetsi bambara n'ifomu abasirikare basanzwe ibyo twarimo tujyana tuvuga twavuga tuti ni ibintu bikomeye cyane nko kugenda birengagiza ntusigaye niyo ntabwo ni ese tuvuge ko abatutsi muri za Masisi bo muri Nord Kivu babuze abantu babatekereza reba ukuntu bashutse aba ba Mwangacucu Mwangacucu nta kibazo yari afite ariko ukuntu yaje kwinjira mu zidiru za M23 na ba Kagame na ba Kabarebe reba nta n'umwe uvugira ko nta gahima gacucu buriya yajyanye n'igishene kinini cyane bari baragiye bafatanya mu byose bari barimo izi nkeka ko byabonye ko responsabilize z'abatutsi ba za Masisi guhaguruka bakabona ko umugabo afite gahunda yo kuzabamarisha mu nyungu za ba imperialist harimo abantu bisa harimo abatutsi bisambo nka ba makenga ntabwo ari babonye na bano bankunda bariya bose bemera ko bene babo baguma mu nkambi imyaka 20 n'ingahe ngo badataha kuko Kagame abizi neza ko buri myaka 10 azajya afatamo udusore dukuzemo akavuga ngo abatutsi dusubire hariya ku Rwanda ibyo turabizi narabonye ko muri bantu bita za FDLR muri batayo zagiye ku Rwanda hariya muri Sake mu mezi atandatu ashize harimo batayo yobowe ya FDLR yowe n'umu FDLR ibyo byabaye dokumenti biri muri UN
ari New York aho bigaragara ko n'aba FDL baba baratashye baba training akaba bagarura muri Congo ari mpamvu yavuga ko muri Congo ariho naba FDL bakorera Kigali muri document za UN zagaragaje ko mu mezi atandatu ashize hari batayo yari hari yobowe n'umu FDL yari yuzuyemo aba FDL batashye iyo byose niyo tubona ko izi ntambara za Paul Kagame bwari imbere nka munyari imbere n'inyamakuru bati tubwire uri mu Congo yego cyangwa oya ntashobora kuvuga arasubiriza genocide abatutsi nibaza ninde wamuhaye itikete yo kuburanira abatutsi bo ku isi naho twaba dufite ubwoba ko ufite gahunda yo kuba kujyajya muri Congo akabaritura kugira ngo abone iyo narrative yo kujyayo ariko ibi byose urabona ko ari birimo kwerekeza ku iherezo inyamakuru yamubajije ati se witeguye kuzarwana na Congo mfite nditeguye cyane rwose nta kiduteye ubwoba ati mu myaka yose twabayeho ni uko twabayeho hari ahantu umugabo afite ubwoba nta confidence agifite kubera iki ko yahawe shansi zo kuvanayo abana bacu ariko ikibazo ntabwo ari Kagame ikibazo ni bino bisambo by'abanyarwanda bimugumya gushyigikira polisi ziziwe ugasanga muri paroma abadepite baraho barakoma mu mashyi abasenateri baraho mukoma mu mashyi ariko birumvikana ibyo yibye mu madiyama yibye hariya cyangwa za korota za miliyoni z'abahembamo kugira ngo bamufashe kujya batanga bamufashe kujya bakoma muri yombi bakomezemo izo ntambara ziwe yibiramo ayo mpamvu ubona bacyo mu ruba bagura amazu ya za miliyoni mirongo ingahe birirwa batembera mu madege kabona amaraso y'abana b'abanyarwanda bajya gupfira hariya bajya gushaka izo korta bajya gushaka izo zahabu na diyama banamye kubitekerezaho ariko n'umunyamakuru wa France 24 ntiyamworoye cyane yakomeje kuyamwereka ko ari we kibazo ari ikibazo gikomeye cyane ariko byaje gukomera ubwo bageze ku kibazo cya nyakwigendera intwari yacu umunyamakuru ntwari William tubwana Perezida Kagame ibyegeranyo by'abanyamakuru 50 bavuye mu bihugu 12 bahagarariye amaradiyo 17 bavuye mu bihugu 11 berekanye ko wowe Kagame ari we kibazo cy'ugushimuta kiringi mashine ubwicanyi yanabisobanuye neza ati ikibazo cya repression cyo gukandamiza abaturage abatavuga rumwe nawe n'abanyamakuru ndetse na kiringi mashine bivuga ko biri inyuma yawe ari wowe ubyishe inyuma niyo makuru ya mujombye Kagame biragaragara ko bamaze kumuvumbura ko yakiri inyuma mashini ahubwo abanyarwanda bo muri opposition uyu muntu muzamwiteho cyane mujye mukumva ibintu avuga umuntu bita James General James Kabarebe wazanye rirya jambo ngo Kagame ngo kiza ngo yese babwira ngo mu training ngo kiri inyuma mashini ngo izayinyura ngo ntazagira ikihasiga kandi uko niko byagenze mujye muri aho imaze guca muri Congo 12 mu Rwanda bo ntibavuga kwabishwe bose nyine muri kirya gihe byabaye byose bakoreye rimwe bajyana mu rwibutso abandi ntawuzi igihe nababona bari mu miringoti bari mu iki niba mbeshye bajye hari azagitwa barebe bihari reba n'uriya ngo ushinzwe uburenganzira bwa muntu uriya mudamu umuryango we uracyari mu miferege iyo ngiyo yageze gutya atumira abantu ngo agiye gushyingura mu cyubahiro ababyeyi be sinzi ukuntu byageze kwa Kagame mesaje iramanuka ngo babasubize aho bari bari barongera bavana mu masanduku basubize aho bari bari barenze ahitaka kandi uwo nguwo tuvuga ni we mudamu ngo ushinzwe iby'uburenganzira bwa muntu nawe ntarashobora guhamba ababyeyi be ibi byose dukwereke ko mu Rwanda hari imivumo myinshi harimo amadayimoni menshi cyane atuma abantu badashobora gushyingura abantu babo ntushaka uzarenga ihere kuri nduhungirehe uriya nduhungirehe uriya urimo kumara abantu uri muri winjiye sisitemu ya kiringa mashini yo kwica abantu hanze akurikirana abantu yitwaje icyo ari cyo muri umuntu we Janvier aho ahambye atabyara haza ariko ntashobora kumushyingura mu cyubahiro ibyo bikwereka ko dufite abantu barira ku nzigo ni naho bibera bibi cyane rero iyo hari abantu bacecetse kandi bafite byo kuvuga akaba ari bubona bakoreshwa mu bwo bwicanyi uyu nguyu Alfred Gasana ugiye gusimbura Nduhungire hariya mu Buholandi nawe ngo ni umwicanyi kabongo nyuma yo gutahuka ageze hariya bamushije muri sisiteme muri cya gihe cy'abacengezi ni umuntu wifashishijwe cyane mu kurimbura abantu benshi batashakaga ubundi baragiye bamuhemba bakamushyira muri NSS ukabona none bamugize ambasaderi bamuvanye muri minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu ntimugire ngo ni ku busa
ni ibihembo bamuha kubera ko yafashe kugenda bermina cyangwa bica abantu batashakaga. Ibyo byose ni ibintu tuzagenda tuba kuko ni ibintu biri dokumente kandi bifite. Mwibuke ko umuntu bita amatungo matuje matuje mbere y'uko aburi rurengero yavuze ati muzambaze ni muzambura muzambaze umuntu bita Alfred Gasana. Nawe afite urupfu rw'umuntu rumwanditse abanyarwanda. Ibi ntabwo byoroshye ku munyamakuru yamubazaga ati rero ibyo binyamakuru abanyamakuru 50 bo ku isi yose bavuye mu binyamakuru 12 ngo bivuye mu bihugu 11 bawunzuye ko ari wowe wishe ari kiringi mashine yawe yishe umuntu binyamakuru bitwa Ntwari William ngabo yabuze icyo avuga kubera ko umuntu bita James Kabarebe niwe wazanyira ijambo mu Kagame akiza yaratubwiye ngo dutraininge kiringi mashine ngo aho izajya inyura izajya igenda igihumeka cyose ikica umunyamakuru yaza nicyo kintu abantu ntibagitinzeho ariko uriya munyamakuru bigaragara ko bakurikira ibi byose tuba tuvuga n'ibyo bavuga irya ni ijambo kiringi mashine aho yamubwiye ngo Kagame aba bose bavuye ku izi investigation bakoze abanyamakuru 50 n'abandi bose babivugaho baje ku mwanzuro berekana ko uku guhungeta uku kuburirwa irengero iyi kiringi mashine ari wowe uyiri inyuma nuko yabivuze ati wowe Kagame wowe uri inyuma mugabo yabuze akwirwa aridimanga ry'imirimo agira gute. Ibi byose birakwereka ko mu mpera z'ubutegetsi bwa Paul Kagame hazaba adidimanga adafite icyo kuvuga mu murabibona. Hari ibinyamakuru byihaye rero biri tubona tuba tubibona singe no kubipromoting hano murabibona ibinyamakuru byirwa bikigikira ubwicanyi bwa Paul Kagame na RDF yiwe na sisitemu yiwe bategekana aba bose birengagiza ko nyuma y'ibi byose hazaba urubanza bajya bibuka zaire temu ko byazigendekeye abazikozeho biroga bamamaza aba nabo rero bamwirwa bamagaza kizita gapfa bakirwa bamamaza bakavaringa ubutezi bwa Paul Kagame rwigara gapfa bakirwa bamamaza bahisha ukuri bagira gute basigiriza ubutezi bwa Kagame bwa mwishe rwabukamba gapfa bakirwa bamamaza ngo yirashe amasasa 3 ntwara gapfa bakirwa bavuga ngo yagonzwe n'akamoto aho bamunigiye bahaza n'abamunize bazwe bazwe naho banigiye Ntwari William bahamagaye uriya muhungu wa Kagame uriya kapiteni araza hageze cyukura ngo yarabaga yavuga ati niyo mushaka no kumwica it was not necessary ko mubanza kumuturutira kakagenda kumwezi ko bagenda bavanamo inzara umwe bavanamo amaso babaca intoki bagira gute uburyo bicamo abantu niyo mpamvu munyabona batinya iyo bakwishe kuriya ntabwo bajya batuma umuryango ureba umurambo uburyo babicamo n'uburyo bubi cyane ababonye Kizito uburyo bamwishemo ibiri byakagombye gutera umujinya abantu baharanira impinduka tukabwira abarimo gatsiko nabo bose birirwa bamamaza ibibi cyangwa ibikorwa by'umwijima w'agatsiko bashaka kubikavaringa tubabwira ngo nyuma y'ibi byose kandi ntabwo ari kera hazaba urubanza. Banyarwanda Nyarwandakazi biza tubireba gumye muceceka njye narabivuze ngo umunsi izi sikoye zabasuye i Kigali abadepite bazavuga hari abasenateri bazavuga bari abajenerali bazavuga ntibaceceke. Amajije umugabo ati witeguye kurwana na Congo ati twebwe nta kundi nyine nta kindi nta kundi tugomba kwirwanaho nyine uri buka kera abakubwiye ati ngiye nzagenda wageze bavuga ati niba dutera tuzirwanaho ati ubwo muri Kadafi ati ubungubu imbeba ndazikurura ngiye kuba nazikurura mu muhanda imbeba ko zamubanye za tigre. Saddam Hussein ati njyewe abanyamerika ngiye kuba mbatwika muraza kuba mubibona ku mateleviziyo. Bombe za mbere zaguye i Baghdad iyo ntambara nari ikurikiranye mu masasita hafi n'igice z'ijoro nibwo bombe za mbere nubwo za bya bidege birekuza amabombe byari bitangiye kumena muri Baghdad nabirebye live ndabyibuka nkaho byabaye ejo mu gitondo. Abigeze amenya ko byabaye 1963 by'abagarde republicaine ba Saddam Hussein bigeze babaho babaga bambaye za toni z'umukara abigeze abimenya uyu mugabo nawe bino arimo kuvuga ko uriya akinisha iki gihugu cya Congo tukareba uburyo bimeze n'uburyo abariye batangiye kwiforuma ayo mpamvu yo kwereka ko izi ntambara turimo turwana ni NATO igiye kuzaba irimo irwana na BRICS
turimo turabireba kuko Congo niho hantu honyine banatu batifuza kuhaba umutekano. Reka mbereke rero epirikwasiyo ukuntu imeze, yaba Occidental ukuntu ari abagome, ukuntu ari abagome. Njye narangije kwisobanurira, bahaye Kagame miliyoni 42 z'amayero, bahereza Congo miliyoni 109. Reka mbereke impamvu icyo birimo kuvuga. Kagame bamuhaye miliyoni 42 ngo kubera ingabo ziri Cabo Delgado, Kagame najya gushopinga imbunda ziba ziri i Kigali, niza ahita afata akajya kurwanisha muri Congo agateza impunzi. Noneho muri Congo yo bayihaye miliyoni 109 ngo zo gufasha impunzi z'abavanywe mu byabo. Kive dirike barohereza amafaranga yo gukomeza izo ntambara, bagashaka no gufasha abari mo kuva mu byabo. Urumva ko hari umuntu urimo gukora amafaranga, hamuntu ufite gahunda, hamuntu ufite ibyarimo Abanyaburayi. Niyo mpamvu twakomeje kubwira umutafaci ngo aba Banyaburayi n'abatera umugongo tubare Abafaransa. Ibyo yavugiye okay, nibyo yaravuze ati mwa Banyaburayi mwe nimutitonda, Abarusiya n'Abashinwa bari ku isoko neza nta kibazo dufitanye, kandi koko Congo irimo iratanvera, Congo irimo irerekeza muri BRICS. South Africa mwibuke ko iri muri BRICS, mwibuke ko South Africa igiye kongera ibindi 300. Niko South Africa ikora imbunda, ikora n'indege, ikora n'ibifaru. South Africa iri muri BRICS. Pane soma ko Rusiya cyangwa Ubushinwa buza directomo South Africa irimo hari muri neza mu kadiri muri bintu nubwo bakagama afite akeka ko kuvuga izina abatutsi bo muri Congo hari cyo yizongera kumusoma. Mu bihe byashize bafatanyaga kwiba, yes, isi yari icecetse. Niba hari umuntu ugiye wahemukiye ubwoko bw'abatutsi ni Paul Kagame. Yabuhemukiye umunsi yari tuiriya ndege abizi neza abishaka, byari byageze ku masezerano, aka kanya abavandimwe bacu bose baba bakiriho nta kibazo tuba dufite, bara bose twari kusigara abari baraguye mu mirwano bari bakeya hagati ku mpande zombi, ariko agira gutya hantu indege abizi abishaka, yaracumetsemo n'abatekinisiye mu nteramo umuntu bita titorotarimara ngo iyo tutamenye ngo ntabwo warya umure tutamenye amagi. Yes, dukuvuga ngo abatutsi bo mu Rwanda bagombaga gutanga ibitambo kugira ngo noneho abandi batutsi bakeya bari hanze bo baze barya umureti, ariko se bo barawuri mbona duhungana nabo. Tuvuga ko Kagame nubwo avuga ngo abatutsi, aka kanya abahunga ingoma ya Kagame n'abaki ntagari abatutsi kandi bahoranye mu ntebe. Bituvuga ko kakanwe ka Gitutsi yagize Imana akarisha akongeraho jenoside, ibintu rwose bibisosi rwose, aracyokerwa no mu 2024 baracyamufatira mu bibazo babimufatiramo ngo Abatutsi bo muri Congo. Tutumwe ko umuntu wagutumye wahemukiye abo mu Rwanda uteza jenoside uhanura indege, amasezerano yarusha yagomba gucamo neza, abavandimwe bose baba bakiriho ku misozi, ibibazo turimo muri Congo ntabwo biba byaragezeyo, izi ntambara zo muri Congo zagezeyo kubera wowe. Rebura muramutse ejo bundi ugiye i Burundi ushutse Abatutsi b'i Burundi ngo barazamuka ngo urabe ubutegetsi mu mezi atatu, bari hehe imyaka 9 mahama izagenda gute? Ariko icyo tutarimo kubona hari abantu turimo kubona kuri Perezida Kagame uri ku ndunduro, abantu bari aho ngaho muri ze extano ngo batanze uburozi baherejemo za kiringi mashini zabo ngo zihungiye abanyamakuru abantu muri opozisiyo ngo babice bagira gute, ntago muzica ikibazo. Ikibazo ni kiringi mashini ya Paul Kagame iri hariya muri Kigali bashaka gukwirakwiza ku isi yose. Ibi byose mvuga ko Banyarwanda Nyarwandakazi mutekereze aya maradiyo abanyamakuru bakiri abana batoye barimo kwirwa bashimagiza Paul Kagame na kiringi mashini iyo yatagihari mwe abanyamakuru mwe abo muri tere muho bari murahaza bamwe muri mwe nagatangiye kumenya ko bucyana yandi kandi hirya y'ejo hari ejo bundi. Banyarwanda banyamakuru, hirya y'ejo hari ejo bundi. Tumenya tubabwira ariko ibyo turimo turabireba kamwe yitugura imba yibona ko ari mu minsi ye ya nyuma, nubwo wabwishi cyane sintambara ko azazirwana sinkuzi, ati batumiye Abarundi baruzuje, ati none bagiye gutumira Abarundi, yatinye kubivuga ko ari ababantu bagiye kuzaragwana n'abanirotike, ariko ntago ari Abatutsi bose, kuko Abatutsi benshi bari mu ntambara yo kurwanya ziriya narrative za Paul Kagame, ariko we niko abivuga, turamwumva. Ibifobagana byanyije gufobagana bikumva ko ari ukuri,
ntago bazi ko inyuma yaho hari n'uwayo yungukira mwibi mu guteza ibibazo mo hariya. Ntibifuza kubona Kongo itekanye, kuko Kongo itekanye yakiza Afurika yose, kuko ibiva muri Kongo abazungu bacukuramo nibyo bituma abantu biri gutwirwa tuza muri Amerika, tuza muri Canada, tujya i Burayi kubera ibyiza byaho bihari, ariko biba byavuye cyane cyane muri Kongo. Kongo itekanye, ibihugu byinshi itekanye igatera imbere, ariko byinshi cyane bya Afurika byakira byose abazungu byo ntabwo babishaka. Niyo mpamvu bakoresha abantu nka ba Paul Kagame bakabahereza ibishoboka byose, bajya Imana bagafubaganisha abaturage babo, ubundi bakajya mu izo ntambara ngo za Gitutsi. Niba ari umwanzi w'abatutsi wa mbere ni Paul Kagame, nongere mbisubiremo, niba ari umwanzi w'abatutsi ni Paul Kagame, kuko ku nshuro ya mbere yahanuye indege abiza bishaka atanga gitanga abatutsi bari mu Rwanda, agira Imana ibyo abiriraho, yubakiraho izina, ajya i Burundi ati batutsi muze ndabasubiza ubutegetsi. Ibyo biranga muri Kongo inshuro zigera kuri enye ahimba iyo mitwe y'abatutsi, ngo tuzi ko ayiwe n'ibisambo bafatanya, aba ba Birgit bande bose bafatanya mu kwirirwa biba imitungo, bakura amatelefone, bakura za moteri z'indege, bakura amakompyuta. Ibyo ntawe utabizi ako Banyarwanda. Uko inyenda igenda irushaho kuzamuka mu bushoboshore bw'igiti, niko igenda irushaho kugaragaza ubwambure bwayo. Kandi buri munsi narababwiye, buri mujenerali wese agira intambara nyuma arwana, yayitsinda akaba marisha, yayitsindwa agapfukama iwe barwana. Paul Kagame yatangije izi ntambara, ariko Komite Internationale Abanyamerika bamusaba ati please, za Rwanda ziraza zigira gute, za Nairobi zigira gute, umugabo ngo afite amayeri igihumbi, simbije ngo amayeri igihumbi ya Gitutsi y'Inkotanyi bavuga ko se amayeri igihumbi atarengera ubwoko bwabo, ye siko atari n'ubwoko by the way nindi bamuraza abatutsi, uretse kuba afite misi yo kuza bumarisha no kubangisha isi yose, kubangisha Afurika. Reka binabaje cyane iyo avuze gutyo akavuga ikintu nka kiriya abatutsi bose bagaceceka. Kagame ntabwo represente abatutsi, Kagame ni igisuma, ni igisambo cyuririye ku izina rya Gitutsi, kigashaka kubakiraho ampire cyangwa kubakiraho ubutegetsi. Iyo abikora mu Rwanda ntaje kugira ngo atangire kujya abitwara hanze, ibyo byose nkaba nkeka ko ari kuzakirisha ubwoko bw'abatutsi mu kangaratete uredi yabirangije cyangwa murabireba. Si yaravugaga ibintu bya ngo jenoside jenoside, ukumva ko abantu bafite iyo nani bafite bamwumva, ariko uyu munsi baramushinja miliyoni 12 z'abakongomani agomba kuzabazwa, agomba kuzishyura. None bose abijyanamo bajwa bica abantu bizagenda bizarangiriraho. Ibyo mvuga ngo mwatangiye kubona ko bamwe mu bayobozi bakomeye b'ingabo z'u Rwanda barimo kubwira urubyiruko ngo ruvemo ibyihebe, ngo bazarwane nk'abiyahura nk'aho ntacyo baruzinga, nk'aho basangiye shaka kwirwa basenyera muri za Banyahe, kwirwa basenyera mu Gatsata, kwirwa basenyera hariya ku Murindi, ko biruka bababuza kuba banyoko bazunguza udutaro bakabirukankana, aho bacururizaga hose ngo ni umwanda ni iki byose ngo mujye muri supermarket za Bacyomoro. Banyarwanda mwakize ubwenge kugira, ko biruka basenyera amazu ngo muri abakene asigare za Nyarutarama nyine babandi, mwebwe mwagira mukajya kurwana mugapfa, mugapfira iyo ngiyo, banyakujya bagapfira iyo ngiyo, ba generali bakaza bakagabana ya mafaranga. Banyarwanda tugomba kukimenya, Kagame ntabwo ari umukunzi w'abatutsi, ahubwo afite misiyo yo kuzasiga abatutsi ari ba ruvumwa mu karere. Kandi ibi bintu twagumije kubivuga, hari abatekereza ngo ABCD barabibona bose, urutse inda nini zabananiye agaceceka, ibyo kwitwaza ubwoba simbibona, ariko ibi bintu birimo umuvumo kandi bizasigira ubwoko bw'abatutsi ikibazo gikomeye mu karere. Uretse n'ibyo, noneho icyitwa umunyarwanda wese kuzagirirwa icyizere bizagorana. Abantu bazasimbura Paul Kagame nyuma y'ingoma yiwe bazaba bafite akazi gakomeye, kuko bongeye kugarurira Abanyafurika icyizere, Abanyafurika kutugarura icyizere nk'Abanyarwanda muri rusange, kuko tubona yuko iyi narrative ya Paul Kagame yubakiyeho iki kintu cya Gitutsi nta n'uwayo imutumye, kuko mu by'ukuri ntabwo ari icya Gitutsi, kuko ugiye kureba n'uwayo gishamikiyeho ni ba imperialiste, ni ibisambo byirwa binyunyuza Afurika. Emuntu dukeneye abantu nka ba Traore, ariko ibi byose navuga ngo
Kagame arimo arakina karte ya nyuma kandi ntabwo ikiryo. Ntabwiye ngo bajugunye ikarita hejuru fata fata seti na bwana. Ntabwo nigeze nibeshya. Abanyarwanda twakurikiranye imyaka ibiri irashize, ntabwo ntibajugunye ikarita hejuru fata fata seti na bwana. Uyu munsi wa none Kagame na Pridoshoro. Banyarwandakazi ntibisanzwe radiyo ubumwe na twabemeye ko dukurikirana ibi byose kandi tuvuga n'ibitavugwa kubera ko tuzi ko tubivuga mu nyungu z'abanyarwanda ko ntabwo tuzagumya kwemera ko umuntu yitwaza ubwoko n'ikibaye niyo byaba ari ubwoko bwawe no ikibazo ni uko aboreka babireba bagaceceka kuko ibyo byose bashushikisha ni ibishukabaja byaba bimaze iki se kuba wubaka convention center ariko umaze kujya kwicisha abandi batutsi na miliyoni 12 z'abandi uzi kuzazibazwa tota ibyo byose nibyo tuba tubwira abantu ngo bigomba kuzahagarara abyo tumaze ngo banyarwandakazi bo muri hose muhagarare ku rugamba neza nkunda kuvuga ngo abahinga bahingira impinduramatwara ababwiriza babwiriza impinduramatwara abigisha bigisha impinduramatwara abasirikare bagombye kurwanira impinduramatwara none bahisemo kujya kurwanira kiringi mashini mwabibonye muri kuri France 24 bamaze bati iperereza ryaje kugaragaza ko ikimashini cya kiringi mashini ariho cyihishe inyuma yakanagujwe arya iminwa ariko dushimire umuntu bita James Kabarebe wazanye watubwiye ko Kagame ariwe wazanye kubabwira ngo abasirikare ba training bavemo za kiringi mashini bavemo abicanyi bazajya bica ba Kizito bazajya bica ba Ntwari William bazajya bica ba Rwigara bazajya bica abantu nka ba Rwabukamba bazajya basenya ibintu bagasenya imitungo nk'iya ba Rwigara bagasenya ya ba Mirimo bazajya batwara ibintu bagatwara nk'ibintu nk'ibya bamporanyi bari ariko ibi byose abanyarwanda biri mu minsi ya nyuma agahora agahanze kandi nababwiye ngo ubutegetsi bwa Paul Kagame buri mu manegeka buri kuri de sante karande degre ntabwo uzongera gusubira inyuma kandi nabwiye ngo ubutegetsi bwa Paul Kagame na FPR yewe bameze nk'ikibisi kimanutse kuri buranga kidafite break kidafite fre kandi abantu bakomeje kugipanda bazi yuko birarangira harya hasi katugumye tubabwiye abanyarwanda n'abanakazi ikiuti kindi mupandura icyo kibisi mu kiuti kiri mupandura icyo kibisi bamubwiye bati se wumva ari feya ko utorwa na 95 98 wumva ari feya ku banyarwanda ko ntacyo bimbwiye ngo niyo batorwa kuri 15 reka mbanze mbabwire umugabo nta confidence agifite ubwoba ni bwose yazamuye agati yicaye agiye kumanura agomba guhaguruka kandi yitishije agaciro ntabwo ndamubwira ntiruka na Kabarebe nkugira inama utazasema datu mu mezi ya mbere intambara igitangira hakirimo kurwanira za cyanzu hariya za rumangabo hariya rugari ubu ni abafeze dogere yapfusha 1000 akongeramo 3 yapfusha 5 agashyiramo 15 niko akurana uyu munsi wa none kanyabayonga nayo yabaye nka sake naho yakomeje kugenda apfusha benshi yongeramo ko ntacyo murubamo se ko nta sande bakabari bubamo se babongezamo abana ba rubanda none urabona ko na kanyabayonga niko bimeze barimo bagumya bongeramo abandi akiri byose bigiye kugira ku iherezo angola igiye kwinjira muri gemu sadek igiye kwinjira muri gemu kiwaza ibi byose tuzareba ko bizarangira gusa mugiye tubwire njye ntabwo ntinya kubivuga kuri radiyo abatutsi b'umutima bakagombye kwitandukanya n'izi mvugo rutwitsi za Paul Kagame kuko ntabamushinze abatutsi mu karere icyo azatubwira ko niba amasaha yari abatutsi n'abagiye kubarwanirira ese yabanza akarwanira imbere mu gihugu ninde muntu wica abatutsi kurusha Paul Kagame ibyo avuga muri Kongo ninde muntu wica abatutsi kurusha Paul Kagame dukore lisite se yabishe yarabamaze abagiye bicwa n'utuzi twa munyuza bo ntabwo mubazi ibibazo by'abega n'abanyiginya kuva intambara yarangira byakomejemo bitajya bivugwa banyarwanda ibintu birakomeye rere grave ibintu birakomeye mureke ibyo gukinisha ibintu munyarwanda utekereza umye gutekereza mu bunyarwa nk'umunyarwanda kivanamizi native za Paul Kagame na kiri mashini yo mutuzi utekereza yakagombye kureba inyungu z'abanyarwanda umuntu utekereza yagumye kureba inyungu z'abanyarwanda
tubone ko aho Paul Kagame na Kirill Imagine mu kwerekeza igihugu atari heza barimo aragenda ariko arifuza kuzajyana benshi banyarwanda mutekereze mu kadri kuko ari igihe kizagira mukamuta gifite n'ubusohokera irimo biraza mubireba ngo muzarwana ngo nk'ibyihebe ubundi muragwana nk'ibyihebe mbese ubona buri guhereza abana ba rubanda utemera ko banariyo ntukwi ni ibyihebe ariko abaokisidanti barimo barakoresha mu nyungu zabo akanya rero izo ntambara za Kagame na abaokisidanto baziri inyuma bashaka guhangana na BRICS ahangaha rero amahirwe y'inkwaya ni makeya turabizi ko Paul Kagame uretse kuzashyirisha abanyarwanda mu kaga ariko byagira ku batutsi ho kazasiga hari abantu ba ruvumwa mu karere ko mu byegeranyo bigaragara nta muntu wicije abatutsi nka Paul Kagame mu nyungu ziwe politike kugira ngo yimakazwe ku butegetsi yigwizeho n'imitungo basahura mu karere ibi byose nkamanyika ko bizagira iherezo kuko ntabwo yasavuye byinshi kurusha ba Sadamu ntabwo yasavuye byinshi kurusha ba Kadafi ntabwo yasavuye byinshi kurusha ba Mombutu aho bose barabisize kandi byariwe n'aba bandi babashyigikiraga bizo occidental n'aba western Paul Kagame nawe ntabwo nkeka ko ari unique bakoreshejwe nkawe kandi igihe cyarageze akazi ke kararangira ariko ntiyakadiriya bamuha igihe cyo kuva mu byo yari arimo akaba arahisemo guhangana kizakurikiraho rero muracyumva gusa ni uko azasiga mukambara tete igihugu cyacu ntacyo tutavuze twatanze intabaza ariko hari abantu wagira ngo sinzi yarabahunitse ariko nkeka ko abo bose ari cyo bazabazwa murakoze rero nk'ubusanzwe mwe kumwe nanjye François mutuye mu bukuruzi bwa radio umwe mujye mwibuka gukora subscribe ndetse like and share kandi mukibagirwa no gusiga komantari mutugezaho ibitekerezo nk'ibisanzwe rero turabakunda.